Abantu benshi bakora amasengesho, mbega bagasaba ibyo batari bakwiye gusaba. Reka uyu munsi tubakorere isengesho ryiza ushobora gusenga uramutse ugiye kohereza umwana ku ishuri. Mbere y'uko dukora iri sengesho, banza urebe ko wakoze subscribe, ubundi dukore isengesho. Niba umaze gukora subscribe, reka dutangire. Mwami Imana yacu, tugarutse imbere y'ubwiza bwawe. Turabizi ko waraturinze, hari byinshi watugejejeho, waduhaye ubuzima kuva uyu mwana yavuka, kuva twabana nk'ababyeyi biwe. Turagushimira Mwami ko wakomeje kuturinda kandi tukaba tukiri kumwe n'umwana wacu. Mwami Imana rero, dore tukweretse urugendo rw'uyu mwana, tugiye kumwohereza ku ishuri. Uzabane nawe kandi uzamuhe intsinzi, uzamurinde ibimugora, uzamurinde ibimushuka ku ishuri, azagendere mu nzira nziza kandi azahorane n'abantu bamugeza ku iterambere ry'ubwenge. Mwami Imana rero, hari byinshi bikomeza kugonga abanyeshuri, urabizi. Murinde ikigare, murinde ibintu bibi byose bishobora kumuteza inzira mbi, yaba kuri wowe, yaba no ku masomo agiyemo. Mwami Imana rero, natwe dusigaye turakwinginze, duha amahoro muri twebwe kandi uduhe n'ubushobozi buzatuma aho azagarukira hose azashobora ku ishuri bitagoranye. Mwami Imana rero, hari byinshi bitugora, ariko turakwinginze, komeza utwane natwe kandi udukize. Mukiza wacu rero, tuzi ko imbaraga zacu ntacyo zatumarira kugira ngo urinde umwana wacu twohereje ku ishuri, ntacyo zatumarira ngo zisubize ubugingo n'imbaraga n'ubushobozi bwo kuzatsinda neza. Turakwinginze Mwami Imana, komeza ubane n'umwana wacu twohereje ku ishuri, azabashe gutsinda, azabashe kumvira, ntituzigere tubona ikintu kibi ngo ku ishuri bamwirukanye, ku ishuri yakoze ibyaha, yaba ibikubahisha cyangwa ibisuzugura abarezi biwe. Mwami Imana, turakwinginze, reka imbaraga zawe zizabe zihora arizo zimugose, ahubwo zizamurinde ibitero byose bya Satani. Mukiza wacu rero, nta kindi dutumye umwana wacu uretse kugenda kwiga kandi akazabona imbaraga niyo n'ubushobozi butuma afata ibyo tumutumye. Mwami Imana rero, tukweretse n'abandi banyeshuri bose bagiye kuzigana, bazamubere umumaro kandi bazubahe ijambo ry'Imana, ibyo bazakora byose bazabikorere mu ijambo ryawe. Mwami Imana, bazakore buri kimwe cyose bategetswe ku ishuri hatajemo kugambana izina ryawe cyangwa se ngo barisuzugure. Mwami Imana, tukweretse n'abari bose bataye ishuri n'ababuze ubushobozi, uzababashije bagire ubumenyi basi bukubaha, kandi naba biri ngombwa ko wafasha, turakwinginze uzaba ari wowe kubarengera, uzabahe basi izindi nzira zabageza ku kubaho kandi bakabaho bakubaha. Si uko ari twebwe dufite ibyiza, si uko ari twebwe abanyabwenge, si uko ari twe dukiranutse imbere yawe, turabizi neza ko ari ubuntu bwawe. Turongeye turagushimiye ko wemeye ko umwana wacu tubona ubushobozi bumusubiza ku ishuri, kandi turagushimira no kuba ukitubeshejeho tukaba tukibasha guhumeka umwuka w'abazima. Mwami Imana rero, tukweretse abanyeshuri bose bagiye gusubira ku masomo, bagiye kujya aho tutabareberera nk'ababyeyi babo. Turakwinginze uzaba ari wowe kubarengera kandi uzaba ari wowe kubarwanirira. Hari byinshi tubafashamo hano mu buzima bwa minsi yose, hari byinshi tubarinda, haba ibigare bibi, ariko kuko baba bari mu ngo zacu, bagiye ahantu none bari bube bikontorora. Reka imbaraga zawe arizo zizabakontorora, reka imbaraga zawe arizo zizabarengera, reka ubushobozi bwawe Mwami buzaba ari bwo bubarinda ibigare bibi, reka ubushobozi bwawe ari bwo buzatuma babona intsinzi, bazasibe kugenda mu mitego mibi Satani aba yateze. Turabizi ko Satani ahora arekereje n'ahatari inzira akayihashaka kugira ngo akugwishe mu mutego. Reka abo bana bacu uzabarinde izo nzira kandi uzabarinde inzira mbi. Mwami Imana rero, tukweretse urugendo umwana wacu akomejemo rwo kwiga, ruzamubera urw'inzira kandi ruzamuha ubuzima, kandi ibyo byose azabibone ari mu kubaha izina ryawe. Mwami Imana rero, nta kindi kintu muri aka kanya twasengeraga uretse kugusaba kudufashiriza umwana wacu n'abana bose b'igihugu n'abandi bose bo kuri iyi si bagishoboye kubasha kwiga, n'abari abatabishoboye batari kubona uko bajya kwiga. Mwami, turakwinginze. Ukomeze kubashakira inzira, kuko tuzi ko wowe icyo washatse nta muntu n'umwe wagihagarika, kandi tuzi ko byose bibaho kubw'impamvu. Turakwinginze, inzira zawe zose zaba arizo zigerwaho. Gusa Mwami, twe dusaba nk'abana b'abantu, bizagende uko ubyifuza, ntibizagende nk'uko twe tubyifuza, kuko tuzi ko Mwami, ibyo twifuza ari ibyo tuba tuzi ko ari byo bitugirira akamaro, kandi wowe ureba igifite akamaro kurusha ikindi. Kandi turabizi neza ko udusubiza, gusa ibisubizo tukaba twe dukererwa kujya kubifata. Turakwinginze rero, wongere uduhe imbaraga zo kuza no kujya ku bisubizo waduhaye. Ibyo byose tubikwambije tukwizeye, kuko uhora uri umutsinzi. Amen.